murakoze twize ku mwanya wo gukomeza kumva amagambo y'Imana twese turimo ariko ibintu byose bikabika kandi n'ijambo niyo mpamvu tubyuha kuko byari mu isi ntabwo Imana izifata intoki ngo ibibisi aho twavuze isibaho n'ibirimo byose niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubyubaha kuko byaduhinduye icyerekezo. Insanganyamatsiko y'icyo giterane yanditse mu rwandiko rwa mbere intumwa Pawulo yandikiye Timoteyo igice cyaho cya mbere umurongo wa 12 ni ishimwe y'umugabo witwa Pawulo. Turaza kureba ishimwe rye, ishimwe afitemo hano icyizere Imana yamugiriye imugabira umurimo wayo. Turaza kureba rero ishimwe yavuga cyangwa amateka ye make, tuze kureba n'icyo yakoresheje icyo cyizere. Tuyatuma abantu benshi bari mu cyizere mu kanya bakikoresheje ibintu bitari byiza, ariko Pawulo we icyizere yagiye yakibyaje umusaruro munini tuza kurebera hamwe. Reka dusome rero mu rwandiko rwa mbere yandikiye umuhungu we yabyaye mu buryo bw'umwuka amufashije byinshi. Urwandiko rwa mbere yamwandikisha icyaho cya 12 kumva ukuntu Pawulo ashimira Imana imbabazi yamugiriye. Haranditse ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wabashishije yuko yatekereje ko no kwizerwa akangarira umurimo we. 13 nubwo nabaje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyabwoba ariko narabibabariwe kuko nabikoze injiji karize. 14 kandi ubu bw'umwami wacu bwarushijeho kusagirizwa ufatanije no kwizera urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Amen. Tugiye kurebera hamwe n'uburyo icyo yakoresheje iki cyizere yateguye. Turasanga mu rwandiko rwa mbere yandikiye Korinto 10:3 ariko tunyuriramo muri make icyo yakoresheje icyizere yateguye. Urwandiko rwa mbere yandikiye Korinto 5:3 agiye kubabwira icyo yakoresheje icyizere yateguye. Natwe bicaye hano tuza gusanga dufite icyizere Imana yatugiriye kandi dusaba kubyaza umusaruro. Dusoma uko handitse 15 mu rwandiko rwa mbere yandikiye Korinto. Yaranditse ngo muzi ko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu kuko byanditswe, agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu kuko byari byanditswe nanone, akabonekera Kefa maze akabonekera 12 hanyuma akabonekera n'indata basaga 500. Muri abo benshi baracyari n'ubu ariko bamwe barasinziriye. Yongeye kubonekera abonekera Yakobo, abonekera izindi ntumwa zose, kandi hanyuma ya bose nanjye arabonekera n'umwana ukirira. N'ubwo noroheje hanyuma y'izindi ntumwa zose, ndetse ntibigwiriye ko nitwa intumwa kuko narenganyaga itorero ry'Imana. Wa 10 ariko bw'Imana nibwo bwatumye mba ukundi, kandi ubuntu bwayo nahawe ntibwabaye ubusa, ahubwo nakoze imirimo myinshi irutiye bose, nyamara si ahubwo ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Amen. Ubuhamya bwa Pawulo ari bashima Imana icyizere yagiriwe. Icyizere ni ikintu gikomeye kandi maze gufasha gushimira Imana ko Imana niyo ituma icyizere cyuzuye. Abantu bashobora kuba bari mu cyaha bakoze ariko bagakomeza kukikurira. Niyo mpamvu bamwe bafite abana bakavuga
hagati n'inatura bazajya bakomeza kukibera bitume icyizere kigabanuka. Ariko Imana yo irakubabarira yarangiza ikakira ko utazongera, ikavuga ibintu byinshi ititaye ku byabaje mbere. Kenshi abantu bakurebera amateka yawe, ariko Imana iri kureba gutyo ikureba uko izakugira uko umeze neza. Amen. Imana ireba ukuntu izakukora uko wari umeze. Uyu mugabo Pawulo rero arimo ashimira Imana kubw'icyizere Imana yamugiriye ikamugabira umurimo we. Yavuze ngo hari ibintu nabanje, hari ibintu yabanje gukora bibi, kandi navuze ngo nabanje kuba umunyarugomo n'umutukani n'umuturengane, ibintu bitatu. Kandi arebe gitondo ry'Imana aravuga ngo ikintu cyatangaje ni uko ibyo bintu nakoze sinagombye kuba nk'ubundi we, nkurikije ko nari umwe mu bantu b'abagome barebeye igitondo ry'Imana. Aho nabibutsa ko Pawulo umwe mu bantu bayoboye igitero cyagiye kwica umudiyakoni witwa Stefano Etienne. Buri gitero cyavugabweho bamutera amabuye agapfira i Yerusalemu. Dusomye Bibiliya neza kugira ngo Pawulo wari warukiruye, ndetse abagiye kumwica bafashe imyambaro yabo Pawulo yabafashe kugira ngo itajyaho amaraso, bamwica rero. Biriya byose Stefano yavuze, ngabona ijuru rikinguka, ngabona Yesu yicaye mu buryo bw'Imana data. Pawulo yarahari. Uyu mugabo Pawulo ni umuntu ukinwaye nk'uko bigeze byivugira mu Baroma, barwakira Baroma. Pawulo ni umwe ukomoka mu muryango w'abana ba Yakobo, avuka kwa Benjamini akaba afite nyina witwa Rasheli akaba yarabyaye abana babiri, Yozefu na Benjamini, ari nawe umugore yakuye ku nda. Ubwo rero ni umwana uva muri uwo muryango. Yagize amahirwe yo kwiga nk'ayo bamwe abenshi hano mufite. Hari abantu bashatse kwigabira abandi, hari abo mwatangiye batarangije, hari n'abarwaye barwara mu muryango, barwara mu batarangije kwiga, hari n'ubiga bikamuremye, abandi bavuga bajya bigisha ibyo bavuga ntabyo. We rero yagize umugisha wo kugira se wishoboye. Amateka avuga ko se wa Pawulo yari uruganda rukora imyenda bita kuboha amahema, ariko ntabwo ari amahema y'inyuma rwo hasi, yari amahema yo kwigana. Kubera izo mpamvu ise bimuhesha kugura ubwenegihugu bw'Abaroma, swati kugura cyangwa kuvukana mu bana be, atumye gusena ko rwatumye abana be abakuru ubwenegihugu bw'Abaroma n'ubwoko bw'Abisirayeli. Akabonye kubera ko ingoma y'Abaroma yavukiyemo, aravuga ngo reka abana bajye baha amahirwe bayubwene n'igihugu bw'Uburoma, bitume bagendagenda ahantu hose biga amashuri meza, kandi bagire amahirwe yose baba bafite. Pawulo rero bagakeka ko kubera iyo mpamvu yize amashuri meza, arangije yiga amashuri ajyanye n'amategeko, yize amategeko, yarazi Ikigiriki cyiza cyane, ni ururimi rwavuga mu gihe Pawulo yanditse inzandiko azi Ikigiriki cyiza. Avuye ku ishuri bamuhagaze, akora mu rukiko ruburanisha ibyaha by'Abayuda b'Abanyerusalemu. Bamuhaye akazi, ahurira n'uko yasanze akazi kagakomeye yarahawe naho kureka itorero ry'Imana ko kazisahawe. Bamubwiye bati akazi gahari, hari umugabo witwa Yesu yaje n'ahangaha abantu twaramwishe apfa, ariko ikibazo gikomeye nta nigishwa bakomeje kuvuga ngo yarazutse. Bamuha umurimo wo kubarenganya, yarabarenganije. Bibiliya ivuga ngo igikuba kiracika, itorero ry'Yerusalemu kandi igikuba kiracika. Pawulo bafatira abagore kubashyira mu mazu y'imbohe, abandi baratatana barahunga, hapfamo umwe mwumvise witwa Stefano, kugeza ubwo yagiye naho bahungiye akabafata mu mayira abandi bahunga. Muri ubwo rugendo rero rwa nyuma rwo kujya kwiga abanyetorero, nibwo yatunguwe n'umucyo mu nzira, nibwo yagiye amurana yumva ijwi rimubwira ngo Sawuli undenganyiriza iki. Niho bwa mbere yumvise ijwi, ariko ntabwo rigira aravuga ngo Sawuli undenganyiriza iki. Ariko iryo jwi ryumvise aramubwira ngo urinde undenganyiriza, ndakurenganyiriza. Aramwibwira, aramubwira ngo ntamuguzi.
aho ari kuvugana n'Imana mwiyereka ifata bagaje yose y'ibintu yagombiye kuba yaramenye mbere irabimubwira akakabukira amaze kumusengera atangira kwaka no gusaba imbabazi abo bamuvuga gutuma kuva uwo munsi ntiyongera gukora ibyaha ukundi aho gatangira kugenda abwira abo yarenganaga ati mubabarire yarenganaga umuntu hasi umwami w'abami ubu narenganyaga mubabarire Imana imukoresha ibintu bikomeye hari n'akabazo cy'ubutaka ajya kuzoga bariyeri baraganira akabona ikibazo cyo muri sisiteme y'icyo gihe y'abayuda bari barasigaye mu masaha Yesu bose baracumye kimazibuka umwe yarapfuye witwa Yuda bamusibuza Matiyasi hanyuma muri bene kwa yagize Imana ahobora ngo nawe kwitwa intumwa rero utarigeze ubona Yesu utarabanye nawe atarakwigishije niyo kintu cyagikomeye agiye guhura nawe intumwa zindi zisigaye zirakara ziravuga ati intumwa turazizi intumwa ni 12 umwe yewe ni Yuda tumusimbuza Matiyasi wowe niho mpamvu muzasanga umuzariko yanditse ahora yisobanura avuga yavuze inshuro eshatu uko yakishijwe aho yajyaga ibyo yeretswe uko yakoraga n'ikibazo bamubaza ngo wowe ko tuzi ko reba bitoro y'Imana ni gute ubitinya akavuga uko byagenze uko yatumye uko yihamira ibyo yakoze hari n'abagiye yandika akavuga ngo Pawulo inzu yikaratowe n'abantu n'ugatunga Kristo bagira ngo abwira abantu n'ubwo ari sisiteme zabo Yesu yigishije ariko nanjye mfite ibintu Yesu yanditse kandi Yesu yamuhaye ndashaka kumenyesha ko rero Imana igirira abantu cyose kandi kabategura mbere kabategura kare aho yakiye muri ntabwo zamutinda muri ijambo ariko ashaka kuvuga ko hafi ya twese cyangwa twese ko turi hano dufite natwe cyize Imana yatugiriye kigaragaza ko uburyo bw'Imana turimo dukwiye kubyafuza Pawulo rero amaze kugira ikizi Imana yamukoresheje ibintu biruta by'abamubanjirije bose mu Rwanda kandi cy'Abakorinto rwa mbere 15 yarababwiye ngo muziko nabahaye kandi nahawe kumenya yarababwiye ati nubwo ntari mu ishuri rya Yesu ry'Agatatu ariko nanjye yabize ku ruhande arabigisha babimenya ndetse iyo ndebye ibyo mfite byambwiye nsanga birusha ibyamamaza kandi turi kumwe nabo niyo mpamvu uzasanga muri Nouveau Testament zizanone ishasha mu bitabo muri Bibiliya dufite kimwe cya kabiri niho cyanditse kimwe cya kabiri ufashe kureba ibitabo by'Imana usanga muri Roma Abakorinto Abagalatiya mukomeza kugenda 13 urazivuga ugasanga zanditswe na Pawulo muri Nouveau Testament cyo kwenda bibiri ukibaza wabo warenganya igitabo cy'Imana umuntu utarabana na Yesu ni gute n'icyaha uhamagaye Petero ukamuhagarika hano n'izindi ntumwa zose na Paulo ukamuhagarika ku murongo ugashaka ibintu bazi by'ukuri Paulo arakubwira ubashe kwiga mu rwego uko ritangwa n'urwego kuri byo ntiwabaza Petero n'ubwo yarengeye wabaza Paulo kuri wakize babihawe ntabwo baza Petero n'ubwo yarengeye kandi ariteguye ariko muzi kubivuga neza ni Paulo ubashe amakigira niyo kwitona udakebuka uwo wabaza akagusobanura neza ni Paulo ubashije kuko abadiyakoni bajyaho nta muntu babivuze neza ni Paulo ubashije inshingano z'abashumba nta muntu bazi kubwira ni Paulo ubashije ngo Kristo azaza ati yahita akora ku rwandiko yanditse Abatesalonike ababwira protokole abazabanza kuzuka Yesu n'abantu niyo babwira protokole ko bizagenda iravuze ngo kuba mu kazaza uruba ni umwizera Imana igira abakize ikagerekesha ibimenyetso yaravuze ngo kuba mu kazaza n'amavuze avuga n'ijwi rirerire n'Imana y'Imana ngo nuko abasiziye muri Kristo Yesu nibo bazabanza kuzuka natwe bazabakimika duhindure dusa nawe asoza kugira ngo mumare kwishima barakubwira n'iki uwo ni Pawulo wagira icyizere Imana igira uko bizarangira nuko bizagenda Pawulo afite ibyo kuvuga ahugura abiko agahugura urubyiruko agahugura
abapfakazi. Izandiko yanditse ziri mu nzandiko zifite imigisho shingiro za Bibiliya, izandiko za gishumba, izandikiwe muri gereza, izandiko z'inshuti ze. Ikintu kintangaza Imana ikugirira ubuntu n'ibintu bitoya bidafatika, ibiha agaciro bidafatika. Urumva wowe yandikira bakumva ko gatari kuzagenda siza ahantu kandi nzatinda kuko azaba mu minsi y'imvura, mu minsi y'imbeho naniyogosheshe uva iyo kujya kwiyogoshesha niyo muganga wa bari nabyo bikaza hano muri Bibiliya bikajya mu byiciro ariba usanzwe. Haleluya! Nuko muri Imana ifasha n'indirimbo cyo bashyire kuri indirimbo muri rimba zimeze n'izindi, ariko Imana ifata indirimbo amagambo atatu gusa ikayahindura ikintu kinini ikacyamamaza ku isi. Umubare muke, ariko Bibiliya z'igifaransa ntabwo zivuga ikintu, zivuga ziba kuri verbe bita avorte. Noneho yitwa avorto, umwana wa nyina yavuye we yakishijwe, yaravuze ati yakishijwe hinda utamuza amezi, umugore atwitira akayigenda nakugera atarabita turashishijwe kuko nifite amacumu n'ibihiri yakwica abantu byagenze bite. Aravuga ati ikizwe yanjye nikinda yavuye muri gapfa indikavamo ameza cyuzuye igakura. Arabakora ko n'ubu nakishijwe gutyo ntabwo bwite nk'ay'abandi. Yaravuze ngo nakoze imirimo iruta abandi yose, ariko sinjye ntaza kwirata ahubwo ngo tubw'Imana ari kumwe nanjye. Aravuga ngo nakoze imirimo iruta magana atanu iruta 12 igiye kuyoboza ibyo nanditse ibyo bose basoma nkora imirimo iruta ya bose. Reka nifuriza abanyeshuri mwese muri hano ari komite y'igihe nigiye guhabwa inshingano mugende gukora imirimo iruta iy'abana iya bose. Umwanya wawe uzaburiho uzajya gukora imirimo iruta abafashije n'abazaguheruka. Ukora imirimo kuko nta muntu wagusimbuye, ukora imirimo ituma imbere yawe na nyuma yawe nta muntu. Imana yabibwira abantu mu isi ikavuga ngo bamwe bakubanjirije no muzaguheruka uzabana nawe. Pawulo nta muntu n'umwe wakoze imirimo irutiye. Niyo mpamvu rero yashimye Imana aravuga ngo hanyuma ya bose kandi yaramubekera meze nk'umwana avutse igihe kitageze, ariko Imana igira umuntu ngo imirimo iruta ya bose. Mu gushima rero kasubire kwishimira ikintu muri abahanga bavuga ko Pawulo ashobora kubagarira Yesu mu mafuruko. Bivuga ngo iyo baza iyo Pawulo na Yesu baza kwiga mu ishuri bombi bakiga bari mu ishuri bakavuga ko imyaka Yesu yapfuye rero Pawulo yari afite n'ubu bataziranye n'umubiri baziranye n'umwuka. Ariko mu Pawulo hari ishingeshi aribyo ngira ngo tuze kuvugaho gato dusoze twumve n'ibindi byadutegura uyu munsi. Yaravuze ngo ndashimira umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya! Ndashimira umwami wacu Yesu Kristo yuko yabonye ko no kwizerwa akanganira umurimo we. Ushima Imana kugaga irigabana n'inganire n'impano ibi bintu Imana imuhaye ngo rwaba kuri twe Yesu umuntu yavuze ngo nyamara sinjye n'umuntu bw'Imana buri kumwe nanjye. Ibi bintu Pawulo Imana yamukoreye nicyo gitukundo la grâce umuntu. Iyo yagisha ngo icyo cyose gisobanura usanga bivuga ibintu bindi utaguze cyangwa utishyuye hanyuma kitakwiye umuntu wavuga kidasa nabi kitakwiye kandi utazishyuye icyo utasabye cy'agaciro kenshi kitakwiye kandi utazishyuye. Ubwo yitwa Pawulo ikiga kuvuza ubutumwa cyavuze yaravuze ngo ufite ibintu byasabye Imana kandi no ufite ibintu byasabye byinshi nanjye ko n'umuntu Imana yabibakoze yabibakoreye bikansabye. Hari abantu b'Imana bariho ibintu turi gusaba utanasebe utagifuje baba muri ibi bintu ndetse ni hafi ya twese. Icya kabiri bihera niyo mpamvu utabasha kwishyura. Icya gatatu wasabye utasabye kandi by'agaciro kenshi utazishyura
ibyo bintu rero ibyashyize muri ako karavuga ngo uragirwe ureze ubundi ni ibiki bikuriho ni ubuhe bintu bw'Imana bikuriho ni ibiki Imana kukurengera utigeze usaba utasengeye utifuje utazishyuye kandi by'agaciro kenshi ibyo bintu rero nibyo yashimye aravuga ngo ndashimira umwami wacu Yesu Kristo kuko yabashije akanganya umurimo we aravuga ngo nkurikije amateka y'abandi nsanga kandi bikwiye kubera iki nabaje kumutukanye n'umunyarugomo n'urenganya ariko Imana yarabibabariye uko nabikoze mu bushishi hari ikindi avuze ko hano avuze yuko hari ibyaha twakoze tutarize buriya niyo mpamvu iyo umuntu yizeye hari ibyaha bari bubabare niyo mpamvu umuntu ajya kwihana ubwa mbere atazi Yesu ukamubwiriza agahagarara akavuga ati musengere Imana ibabarire uwo munsi ahagaze ibimubabarira byose kuko iba yaramushyize ku rwego rw'injiji kuko batazi ibyo yari arimo Pawulo nubwo yari afite impamyabushobozi y'ikirenga mu mategeko ariko ababaza ngo ibintu by'Imana sinari bizi kuri njyewe yari injiji ndashimira Imana rero ko yabonye ko n'uwo kwizerwa ntibongere gutekereza ko nzajya kwiga itorero ry'Imana ikanganira umurimo wayo n'ubu n'abajya umutukanye n'umunyarugomo n'urenganya ariko Imana yagiriye umuntu inganira umurimo wayo ariko aravuga ngo mu gice cy'umuvuga ngo gatatu mu Rwanda cy'abakora ibyo aravuga ngo ubwo muntu nahawe ntibwabaye upfusha iki ubusa ahubwo nakoze imirimo irutiye abangahe yabuze ubuntu bw'Imana buriho ubuhe ubuntu bw'Imana buriho ubuhe reka mvuge ko ubuntu bw'Imana buriho mugende mu byazo usanga ubuntu bw'Imana bukomeye uruta ubundi ni ukuba urakishije abakora bake bagiye tugishima agakiza n'indirimbo baririmba iyo ziteze amatwi ntibavuga agakiza bavuga ibiryo bavuga inzu bavuga kwiga bavuga kubyara bavuga kujya kwiga kandi niba babeshye ibyo bavuga ni ukuri ariko badasenga bakabyanga badasenga bariga badasenga bagira amazu badasenga barabyina ikintu gikomeye Imana yagukoreye ni uko yaguhaye agakiza kawe kuki ibibazo ufite niba unabifite simbizi ugeretse wo gutagana niba ufite ibibazo ugerekaho n'uko gutagana n'uko umeze niba ufite ibibazo n'ingorane ufite n'aho wanyu umurimo yavuze ngo yigishaho agakiza k'Imana nagize ari hamwe kuki kubw'ubuntu bw'Imana undi aragaragara neza ngo kubw'ubuntu bw'Imana ngo twemewe n'Imana kubw'ubuntu bw'Imana twabe kwikorera umuntu ikintu cyawe gikomeye ukwiye gushima Imana ukafasha ni uburyo Imana yaguhamagaye ukaba uri umuntu uzajya mu bwami bw'Imana Imana ushobora kuba udakijijwe cyangwa so cyangwa bene wawe cyangwa abavukamo bidakomoka mu muryango wawe ugasanga bene so barananiranye n'ababyeyi baraze wowe Imana igutoranya rero muri ndirimbo dukwiye guhimba n'abashimwe dukwiye gushima amashimwe n'ubutumwa dukwiye kubwira abantu ni ukuvuga agakiza Imana yahaye abari mu isi ibindi tukabigerekaho yewe amashimwe dufite yayo ukwiye bagakiza andi mashimwe yose uvanyemo agakiza ugatubwira andi mashimwe ufite nsanga ari amashimwe atera ishyari nsanga ari amashimwe kandi agarukira aho utuye aterwa no kuvuga aterwa n'imibereho yawe kandi ntabwo ubeshye Imana ariko andi mashimwe yose yokana abana banjye hari yashimye Imana ko baje Kigali bakambwira ati uko wabaye kuzi Kigali si kuri cyakubaye kuko barahavuga ibi ni icyapa cy'ebyiri ndetse uko kuzi Kigali bizi bakwigira byo kugenda kuza za mu mujyi kajya twazaga tutubona mu mizi amapfabuzi nanga abufite ibyo wakuriye mu nzego z'ibanze birakwameye habusubira kugira ngo ubashe kureba intama mu gihe narabitse nanze kuruta no durende narufite neza nabika tubika ahantu ndafite ndagendana kuko ntazi y'ubunya ntazi atazi Kigali none Imana arahamye hano umugisha kandi ubona abana ariko amashimwe yanjye abana barambwira ati ni ibyawe bigarukira kuri wowe nyamara mfite ishimwe ariko niba kubera ko yibyuka abantu bashima ko mwizi bitewe n'amateka hari igihe mu Rwanda abantu bazaza abana impamvu kwiga n'igitangaza byatewe n'amateka twaba
kwiga ku buryo amashini yo kwiga zanangira nayo. Hari igihugu nyinshi usanga abantu bose bagize kuvuga ngo ninde wize ugasanga ahubwo utarize ni igitangaza ko umuntu wize igitangaza ko utarize ibyo kizagira aho generasiyo yize gusa kandi bavuze ko bamubize ngo badakizwa bavuze ngo bameze bize bajya bakizwa aho se uzi abana bajya ko biga urenda abanyabyaha abana bari kubiga urenda abanyabyaha bashaka ko amashini yo kwiga yiwe bitewe n'amateka bitewe n'impamvu ariko n'amashini kandi n'amashini agarukira hano agarukira ku mateka yawe agarukira aho wanyuze arishije yatsambi ikintu gikomeye ni uko Imana wabageza ku ko mu ishuri igana nabo udakijije kandi bagatsinda ugasanga bameze neza ufite akazi ni ishimwe ryiza ariko naryo ni ishimwe risegondeye kubera ko hari n'abadasenga bafite akazi karyoshye kuba ufite inzu n'ibintu byiza cyane ushobora kuba inzu nyinshi ariko ugasanga uzareba amazu y'abadasenga batazina Yesu usanga amazu yabo batajya ku isabato batajya ku gatamusa batajya ku kigo gusenga bitamuzobera muri ntayo ku kibiri ishimwe ryamutari imbere cyawe ikibazo niyo mpamvu dukwiye kumenya ishimwe ryatse ni ukwezi utandukeza ku kiri amen niba umuntu iyo shimwe ntabifite ibindi n'ibitoki byagenda mu bihugu ati ibintu umuntu uko bigashira bikarangira ibintu byo mu isi birashira bigashira isi mubona n'ibirimo bizazima mu mwite cyose nakora cyo muri urugi bwawe gusa niyo mpamvu kubukishijwe kwe kubishimira Imana ishimwe rikomeye Pawulo ashimira Imana nuko Imana amagakiza iyo umaze no kumenya basi yo gutereka kandi mashini niyo mpamvu abakore ba kera kandi ijya gushima Imana akabaza akavuga ngo ndashimira Imana ko yabagiza mu ntabyibagiwe aho kibagiwe tuvuga ibindi tukavuga ibindi ariko akiza n'ikintu gikomeye Imana yaduhaye ibyo kwishimira no gufite ibibazo n'ingorane ukajya gucika ko mu Mana ndagushima ko agakiza kuki hanyuma rero hejuru y'agakiza n'ubuhanga hari n'imigisha yo mu gakiza amen muri byavuze ngo imigisha yo kuza ku Imana yakuye imigisha yo gakiza Imana nayihawe mugi ebihanibya imene ukizaye nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'icuri sigaye ngendera mu nzira y'ukuri Yesu mukiza nyuma yo kubyo gukizwa rero mbese ko ugeze kiri cyongigo bano umuntu waba ukurikirana adakijijwe yabonye mudasohoka mu kintu giteranye rwose yewe bamva kuba twakurikirana ukava hano ukumva ibindi byose ugataha uko waje umeze ugatahana ibyaha ugatahana kwanga Yesu kandi ubwiye ko nta mugisha n'umwe utamukizwa ntawe nabona nta kintu gisimbura agakiza Imana yamuhaye nicyo kintu cyonyine kireshya andi mashini ntabwo areshya hari ibintu urabashima Imana ko Imana yamuhaye ibyaha ntabwo azaba abeshya akazaba ahagaragara n'utanabyaye kandi nawe umuntu we akijije bigaragara ko ibihembo Imana y'abantu ni agakiza ko karangana ariko n'imigisha ingana bisobanura iki rero ikintu Imana itanga kingana ni agakiza gaherekezwa n'amahoro Imana itanga niyo mpamvu kuba muri icyo giterane tuza gusaba ibintu bidakijije cyangwa umuntu waguye ntabwo twakorera mutahe twamaze no kumenya ko icyazanye Yesu ku isi ari ukugira ngo utarimbuka Bibiliya ivuga ngo muri Yohana 16 uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizere akagira gute atarimbuka niyo mpamvu rero tudashobora kwemerera uri mu kintu giterane cyangwa se ukeza no twirikure ngo tukwemere kuguma muri ubwo bujiji no kudakizwa no kutarimenya na Pawulo w'umuhanga mu by'amategeko ashima Imana ko yamuhaye agakiza ku muntu turaza gusengera kuko witeguye
umuntu wabivuyemo, umuntu waguye, ntabwo twataha tutagusengeye. Iyo niyo bizinesi yazanye Yesu. Ntitwataha ngo tuve hano tugasajya mu rusubira inyuma n'umuntu utazi iby'agakiza waje kudutera. Impamvu yose yakuzaniye tukamusengera kugira ngo ibiganiremo neza. Hanyuma rero kugira ngo tuzabone aho mpera gusenga, ndashaka kubibutsa umuntu Imana yatugiriye ugeretse ku wundi. Aho ubuganga twakubise n'agakiza, hari undi muntu ugeretse ku wundi Imana yagiye. Muri twebwe bamwe kuba tukiriho, nabo mu bundi muntu hari abantu bari imyaka bavukiye rimwe usangire n'amateka bakabahari. Kuburi wabyoye, kuburi ni igitangaza cy'Imana. N'ubu ufite amagana ariko urahari. Kubukiriho byonyine ukaguhumeka, ukabika mu gitondo ukagenda bitewe, ni umuntu bw'Imana ugeretse ku wundi. Ukwiye gushima Imana ko Imana ikora imisi yo kurama kugira ngo ushobore kumusaba warakoze mbere gukora ibyiza kurushaho. Ubwo ni umuntu bw'Imana ugeretse ku wundi. Ubwira Imana ngo ndagushima ko nkiriho, nkurikije abo tungana, nkurikije amateka yanjye, nkurikije ibyo nzi, nkurikije ubutumwa biragiye nyuramo, nkabona urupfu rwangezeho, nkabona ndacyariho, ahantu wagiye unyuza ni henshi, ko wagiriho Mana ukabona ishimwe rikomoza ku gukiriho. Ubwo ni umuntu bw'Imana ugeretse ku wundi, ugiye kubeka umukiriho. Reka njye ku badamu, abadamu Imana hanyuma mu byaha mujye gushima n'abagabo amakupure imiryango. Wari uzi ko umuntu agiye gukora ubukwe agiye gusezerana, asezerana akarahira, indahiro ivuga ngo tubyaye tutabyaye, mu byago cyangwa mu makuba, mu byishimo cyangwa mu munezero, tukiri bato cyangwa ushaje, umuntu akarahira yumva byoroshye. Uzi ugeze ubu ukabona biranze, ukabona uzi urubyaro, uzi ko ukura kuca. Hari n'imiryango iminsi yutarabwira bakazokuramutsa, bakazogusuhuza ntuzagire kuramutsa kandi kagukomotse. Wari uzi ko kuba warashatse ukabona urabyaye ko nabwo ari umuntu ugeretse ku wundi, uwitabye nase uri kujya kurega kwati uhora ucika uri kurega mw'Imana umutima wa Mana we, ndashaka kukurega kuko wanye ibintu byawe. Ndashaka kugira abantu bese kugira ngo mufite abana babakomotse, ukaba ufite abantu bakomokamo. Waza bona Farisayo ubona afite umuhungu we uri kuri bajurana ejo kuri Remera muri ya myaka tuziranye turabasore twigeye ngenda nawe ubwenge twese duhurira mu mashini. Umuntu afite umwana uhagaze mu bana, hari n'indi abana banjye bari mu bana bose, ubu ni njyewe cyangwa se n'ubu hari n'abasumba bagera hano ntibajya abandi bakambwira gusa niko tuba tutabizi ufite tukabareba ibisubizo ufite. Ni umuntu ugeretse ku kintu. Burya ahantu abantu bacu bavukiye hari abandi bahavukiye, hahandi wabyaye. Hari undi mudamu umwana n'amaze gupfa, umuryango wawe urakundana, inda basaba ukayibyara. Hari izindi zavuyemo, hari umuntu ejo nahuye n'umuntu ko inda 9 zavuye zose zose 9 asa n'ibivamo birakwandikiye, havamo umwana uri wose abandi bakaba bakivuga. Wari uzi ko kuba ufite abana bazima ari umuntu bw'Imana bwetse kukundi, uri mu mwenda w'Imana wo gukora ibyiza. Nigeze mbona umuntu ubyara umwana, abyara umwana umeze nk'igikoko, araganza agasabye n'abandi babyeyi. Umwana avuze aza atari ibintu abasha kuvuga kandi aravuga ntiyagapfa, abaho aba ikibazo mu muryango. Bikabona ko kubyara umwana muzima abo umuntu ugeretse ku ki. Haleluya! Kubyara umwana muzima, nyina akabaho, umwana akabaho, ukabyara umuntu afite ikibazo, ni umuntu ugeretse ku ki. Ishimwe utakwiye kwerekereza. Pawulo yabimenye bihuje rero, niyo mpamvu ashima Imana avuga ngo ndashima Imana ko Imana yagize icyizere ikaba umuntu ugeretse ku kindi. Abantu benshi usanga ko mwize, abenshi mwagize hano, hari abantu biganye batarangije rwose. Uzasubiza rero abantu bitangira batigeze barangiza, babishaka birabananiye. Pawulo warangiza bigeze ukabona neza biramunaniye. Kuba rero warize ukiga ntubarire ibizami ukarangiza, uzabishima Imana ko wabonye urupapuro abandi byakuyoboye. Ntabwo mwabyumva kuko babonye biboroheye, hari abandi byanze. Nabo umuntu ugeretse ku kintu ku wundi kwiga bikemera. Njyewe yize segonderi imyaka 20 wowe atangiye no
kane nturanye mwaka wa batangiye mu cyumba cy'ikende muri kane bari niyo ni mwaka wa ndangiza 2004 bose bakunyanga ja hari abakinnyi n'abakozi ndiga mu mwaka wa mbere haka wakati haka wakati tumize mu gatatu mu gatatu bari muzika n'abantu bazava ku ishuri akaba ku ishuri akarangiza akagekoza ho tawunazi wowe barakaje mu ki turabarangiza mu kazi twabagize niyo mpamvu ukwiye kumenya ko umugeretse kufite akazi nyamara bakongera akazi batarusha n'ubwenge aho tukaraga amashuri gasabwa tubenge n'ishimishuri mu bambere no gusobanurira abantu twatake bazerana n'abantu zo gusaba akazi abandi bari basere n'agara abantu batatu cyangwa babiri kera bafatira burani rimwe n'igice ugasanga n'ufite akazi no gushima gusobanura baramusereraga baramusobanura ugasanga no kugeretse kubu ndagira Imana kwibutsa ibintu byinshi nurangiza kugera cyangwa umurimo wacu noneho kugera cyangwa umurimo Imana duhaye mwari muzi ko dukora umurimo w'amarayika tekereza ko umwanya uvuye iwawe ngonje kwigisha hano bigisha abantu ntambe bize binditi noneho igitangaza abageze byati tuzi no kuvuga neza ndetse no kuvuga ariko nuko nabizi bakashira ku rutonde ndageze kwigisha hari abantu n'abashakira beza kuvuga cyane babigisha ariko biragaragara ko umugeretse Imana ikamfata nko kuri kose munsi ikandika no kurundi ugiye kuvuga Imana n'umugeretse mu kintu uriya kuririmba ugahagarara ukaririmba n'umugeretse ku bundi Imana ifite abamarayika baririmba mudahari kuko Yesu avuga nta korali yaje nta korali Kigali yaje Imana ifite korali n'abacuranzi bararirimbye Yesu avuga haza kuvuga ubutumwa witwa marayika nta buryo nubwo turi gitera ariko Imana ifite ingabo nyinshi yaririmbye tudahari niba Imana ifite umuntu hayi ntawe iyo ari yose wicaye ufite imbere y'Imana kabiri Imana mu bana ntabe yewe aho bari izina ryawe haleluya Imana ibitugira umuntu ikatunganira umurimo wayo nukubizikana kwibyaza umusaruro no gukora imirimo itandukanye ya bose reka nsoreze hano ntabwo tubikurikira ariko buri wese atekereze mu bana n'iki kintu kizafite ubuntu bw'Imana buduha ubushye ubuntu bw'Imana ntabwo Pawulo kuko icyo gito ubuntu bw'Imana kuri we n'ikitakasabye kitamukwiye akazishyura kandi cy'agaciro mwese kibayo mwese afite ikintu kimuriho rwose utasabye cyagihenda kitamukwiye bazabishyura ubwo n'umuntu ugeretse ku bundi ubitekereze nurangiza ukora ikintu ubyaza umusaruro ubwo buntu Imana yakugiriye aba batwigiye n'abagiye gukomeza gukora umurimo w'Imana aho muzaba muri hose ukoresha ubwo buntu bw'Imana babaye kandi nibuke aho muzajya gukorera hose ko muri kumwe n'Imana mushobora gukurira turiya turi twenyine Imana iri kumwe natwe urabona umukazi muri kumwe n'Imana ibi byose utekereza hano ugenda uvuga ngo ndamushima ko wandikije muri ofisi muri biro wicaramo ofisi wicaramo uzajya wibuka yuko n'Imana ari uburyo ibiri kumwe nawe nugenda kuri moto Imana mu bana mushima ko twicaranye hano n'uryama Imana mu bana aho ryamye nawe urahari bitume mwubaha Imana bidasabye kubaha ku munsi wo gusenga mu giterane kubera ko Imana ibera hose cyane ndashaka ko dusenga tugasengera muri ijambo rya Pawulo yavuze ngo nubwo nabaje kutuka cy'umunyamugongo ariko Imana n'ababonye kubona ko ngo kwizerwa ingabira mu murimo wayo kandi Imana yagukoreye byinshi utabasha gusobanura mu kanya usubiza amaso inyuma ushaka kuvuga Imana neza no kuyireba tuyirebera aho ujya kuyirebera aho uva uzagisubiza amaso urebe usubiza amaso inyuma uzabona y'Imana birebye ibiri bitera ubwoba ariko rero Imana yakubujije witwa ngo Uwiteka wagakuye mu menyo y'idubu n'inzara z'intare izadukurana Goliyati bishaka kwica Goliyati ubanza kureba intare wishe ubanza kureba aho wanyuze ubu n'ubwo bwicaye hano mwese ufite ahantu ntabwo zakomeye n'abatagakomeye kugira ngo mubone ishimwe ry'Imana si uko ibibazo mubona imbere bitera ubwoba aho kureba ngo ese aho mvuye aho mva hano iki Pawulo rero niyo mpamvu abona ishimwe ni uko yibutse uko yavutse uko yarenganye itorero ry'Imana ibyo Imana yamukoresheje abona ishimwe nawe ushaka kureba ishimwe
y'Imana uzasubiza amaso inyuma uvuge mu Mana nshingiye kuri bya bintu bya mbere nshingiye kuri ya mateka nshingiye kuri bwa buhamya bw'iyiziho kandi nta muntu uzi ubuhamya bwawe nkawe ntawe uzi amajoro yawe nkawe uhita ubona Imana mu byo wanyuzemo bigatuma uhagurira ibiri kureba imbere ukabibwira ngo Goliyati nubwo unteye n'uducumu n'amacumu ariko nshingiye ku Imana bagerageje mu ishyamba nk'igitare n'idubu ndakwica upfe kimwe na bya bindi nasize mu ishyamba tubona Imana aho dupfa aho duturuka naho tubona Imana amateka yawe ubuzima bwawe ukwereka Imana bagira ngo dusoreze hano ariko twibuke ba bantu tugiye gusengera ba bantu baje mu iterambere badakijijwe bose niba uhari ntutahe kuko